Kwizina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amina. Inyuma y'Umwami wacu Yesu Kristo wapfuye akazuka. Urukundo rw'Imana Data nyir'ubuzima buhoraho ubuzima budapfa. Ubusabane kuri Roho Mutagatifu uduha ubuzima kuri iyi si akanadutegurira ubuzima mu ijuru kwa Data bihorane namwe. Mwiriranwe Imana murakomeye. Tugerageje gutangirira twabivuze yego murakoze cyane ubwo muraho. Dutangiriye ku gihe kuko ubwo tuzagerageze kujya twige kuba abantu bubahiriza amasaha. Ndabashimira, ndabona Febroni, ndabona na Claude yinjiye, ndabona namwe twese turi kumwe abari hano muri iki gitambo cy'Ukaristiya. Cyo kugira ngo twibuke kandi tuzirikane umunsi w'abapfuye. Uyu munsi amasomo nk'uko indirimbo yo gutangira ibitwibukije iratubwiye ngo roho z'intungane ziri mu biganza by'Imana. Nubwo mu maso y'ibipfamutima bameze nk'aho bagushije ishyano, ntabwo abapfuye bagushije ishyano, ahubwo abagusha ishyano n'amahano ni abafite gahunda yo kwica, abafite ingengabitekerezo y'ubukinduzi, abo bagushije ishyano nibatisubiraho. Tugiye rero gutangira twicuza ibyaha byacu kugira ngo dushobore kumva ijambo ry'Imana duture igitambo cy'Ukaristiya dufite umutima usukuye. Nemereye imbere y'Imana Data ushobora byose n'imbere yanyu bavandimwe ko nacumuye rwose mu byo nakoze no mu byo nirengagije gutunganya, kuko naracumuye rwose. Icyo gituma ninginga Mariya Mutagatifu mubikira iteka, abamarayika bose n'abatagatifu bose namwe bavandimwe bose musabire kuri Nyagasani Imana yacu. Imana ishobora byose, nitubabarire, idukize ibyaha byacu, iturinde umuvumo w'iteka, isa n'ibikomere biri mu mitima, biri mu bwenge, biri mu marangamutima, biri mu mpumeko ngendo, maze zatugeze mu bugingo bw'iteka.
Amina. Dusabe. Amen. Nyagasani mana nyirubutagatifu mani horaho turagusaba tukwinginga ngo ugire ubuntu bwawe wumva amasengesho y'iminsi 30 tugiye kumara dusenga ukaba tuyeze ku munsi wa kabiri dusabira umuvandimwe n'inshuti yacu Esperance Mukashema n'umuryango we dusabira abantu bose abanyarwanda bose bishwe cyane cyane abaguye gakurazo tugutuye abanyarwanda n'abatuye u Rwanda kandi turagusaba ngo ijambo ryawe duye kwivugurura no kwisubiraho tubigusabye ku bwa Yesu Kristo umwana we n'umwami wacu Imana mwana mugategekana n'ubwo ari umutagatifu uko ibihe barabisimburana iteka amen yaba hari sustaining ngo dusomere yego arahari isomo ryo mu gitabo cy'ubuhanga koko rero Imana yaremeye umuntu kudashanguka imurema ari ishusho ryayo bwite roho z'intungane ziri mu biganza by'Imana kandi nta n'igitotezo kizongera kubageraho mu maso y'ibipfamutima bameze nk'abapfuye burundu barigendeye basa nk'aho bagushije ishyano bagiye kure byitwa ko barimbutse nyamara bo bibereye mu mahoro ndetse n'ubwo mu maso y'abantu basa n'abahanwe bahora na mizero yo kutazapfa nibamara guhanishwa ibihano byoroheje bazahabwa ingororano zitagereranywa Imana yarabagerageje isanga bakwiye kuba bayo yarabasukuye azahabu mu ruganda ibakira nk'igitambo kitagira inenge abamwiringiye bazamenya ukuri icyo ari cyo abamuyobotse bazibanire nawe mu rukundo kuko asesekaza ubuntu n'imbabazi ku ntungane ze ntanareke gusura abo yitoreye mu ijambo ry'Imana dushimiye Zaburi iragira iti Uhoraho ni urumuri rwanjye n'agakiza kanjye ninde wantera ubwoba Uhoraho ni urugerero rw'ubugingo bwanjye ninde wankangaranya Uhoraho ni urumuri rwanjye n'agakiza kanjye Ninde wantera ubwoba Ikintu kimwe nsabye uhoraho kandi nkaba ngikomeyeho no kwiturira mu ngoro y'uhoraho iminsi yose y'ukubaho kwanjye kugira ngo mpore nirebera uburanga bw'uhoraho kandi nite ku ngoro ye ntagatifu uhoraho n'urumuri rwanjye n'agakiza kanjye Ninde wantera ubwoba Uhoraho umva ijwi ryanjye ndagutakira giri bamunsubize umutima wanjye wanyibukije ijambo ryawe wowe wavuze uti nimushakashaka ku ruhanga rwanjye none rero uhoraho nirwo nshakashaka uhoraho n'urumuri rwanjye n'agakiza kanjye ninde wantera ubwoba Nyamara nge nizeye kuzabona ubugira neza bw'Uhoraho mu gihugu cy'abazima ihangane wizigire Uhoraho ukomeze umutima ubintwari rwose wiringira Uhoraho Uhoraho n'urumuri rwanjye n'agakiza kanjye ninde wantera ubwoba dusomere isomo rya kabiri arundi rifite beturi rifite cyangwa arundi cyangwa
Arundi gifite hafi abanyakorinto. Me oya ndunuze ni nabanyaroma 6:39 cya uri fite ufite message na boyereje byari riho ifite na itari soma. Abanyaroma 6:39 nabanyaroma kuko naboherereje kuri message na nibe nabwiye ko batanga amasomo menshi ku buryo kugira ngo narize gufata nuze y'abafaransa niyo nahisemo kugira ngo tuguma niyo ngi ya Philippe bavandimwe nimuze ko twebwe twese ababatijwe muri Kristo Yesu ari mu rupfu rwe twabatirijwemo koko rero gabatisimo twahambanywe nawe mu rupfu rwe kugira ngo ko Kristo yazutse mu bapfuye n'ikuzo rya data bityo natwe tugendere mu bugingo bushya niba koko twarabaye umwe nawe dusangira urupfu rwe niko bizagenda no mwizuka tumenye neza ko muntu wi w'igisazira twariwe kera yabambwe nawe kugira ngo umubiri w'icyaha utsiratsizwe bityo twoye kuzongera ukundi kuba abagaragu b'icyaha kuko upfuye abahanaguwe h'icyaha niba rero twarapfanye na Kristo kwemera ko nanone tuzabaho hamwe nawe tuzi ko Kristo yazutse mu bapfuye akaba atazongera gupfa ukundi urupfu rukaba rutakimufiteho ububasha mu ijambo ry'Imana ndushimiye Imana Imana amagambo yo mu ivanjili ntagatifu uko yanditswe na Matayo nahabwe ikuzo nyagasani igihe umwana w'umuntu azaza yuje ikuzo ashagawe n'abamarayika bose ubwo azicara ku ntebe ye y'ikuzo ibihugu byose bizakoranirizwa imbere ye maze azatandukanye abantu nk'uko umushumba asobanura intama n'ihene azashyira intama iburyo bwe n'ihene ibumoso nuko rero umwami azabwire abari iburyo bwe ati nimuze abahawe umugisha na data muhabwe ingoma mwateguriwe kuva isi ikiremwa kuko nashonje mukamfungurira nagize inyota mu micyo kunywa naje ndi umugenzi murancumbikira nari nambaye ubusa muranyambika nari ndwaye muransura nari imbohe muza kundeba nuko intungane zizamusubize ziti nyagasani twakubonye ryarushonje maze turagufungurira ufite inyota tuguha icyo kunywa uri umugenzi turagucumbikira wambaye ubusa turakwambika urwaye cyangwa se uri imbohe tuza kukureba nuko umwami azabasubiza ati ndababwira ukuri ibyo mwagiriye umwe muri abo bavandimwe banjye baciye bugufi nije mwabaga mubigiriye hanyuma azabwire abari ibumoso ati nimwumve iruhande mwabivume muje mu muriro w'iteka wateguriwe sekibi n'abamarayika be kuko nashonje ntimwamfungurira nagize inyota ntimwampa icyo kunywa naje ndi umugenzi ntimwancumbikira nari nambaye ubusa ntimwanyambika nari ndwaye cyangwa se ndi imbohe nimwaza kunsura nuko abo nabo bazamusubiza bati nyagasani kwakubonye ryarushonje cyangwa ufite inyota uri umugenzi cyangwa wambaye ubusa urwaye cyangwa uri imbohe ntitwagufasha nuko azabasubiza ati ndababwira ukuri ibyo mutagiriye umwe muri abo baciye bugufi nije mutabigiriye maze abo bazaje mu kubabara kw'iteka naho intungane zije mu bugingo bw'iteka iryo ni ijambo ry'Imana
aragatsindwa Yesu Kristo ndagira ngo iri jambo mu kurisangira akanya gato dufite rwose tugakoreshe neza tugendeye ku ijambo uko Papa Francisco atubwiye ngo ivanjiri ya Matayo umutwe wa 25 umurongo kwasi imirongo twasomye uyu munsi kuko iya mirongo yatubwiye ngo ntitukagire ibindi bisobanuro tuyiha nta glosa igomba kujyaho uko bimeze nuko 25:31-46 iyo byo tudakorera abakene tuba twanze kubikorera nyagasani ibyo dukoreye abakene tuba tubikoreye nyagasani mama Esperance turi gutekereza uyu mwanya mwese muramuzi muramuzi mushaka kuba mumuzi cyane kundusha ndakeka ari nayo mpamvu yatubatuye tutari bake kugira ngo twumve tumwite na mama Rwanda nuko yashoboye kubana n'abanyarwanda bose abahutu n'abatutsi abatwa ndetse n'abanyamahanga akabana nabo atavangura cyangwa se ngaronda koko aronda karere urwo ni urugero rwiza twahera utuvuga tuti Esperance nyagasani Imana amwakiri mube kandi nagerayo akomeze natwe kudusabira indirimbo twatangiriyeho yatubwira ngo roho z'intungane ziri mu biganza by'Imana ni naryo somo rya mbere twumvise ariko mu maso ngo y'ibipfa mutima bameze nk'abagushije ishyano ibipfa mutima ni ibingibi bibona umuntu ashonje ntibimufungurire byabona umuntu yambaye ubusa ntibimwambike ahubwo bikambura n'abagore mu muhanda ibyo ni ibipfa mutima ni byo bipfa mutima ijambo ry'Imana rigutubwira ntitubishakire kure kuko ibipfa mutima turabifite mu buzima bwa buri munsi cyane cyane mu Rwanda byo byabaye gahuma munsi ubwo rero ndumva mu nyigisho y'uyu munsi kwavuga tuti ese koko twiteguye gufasha abakene dute twiteguye gusangira n'abashonji n'abambaye ubusa n'abafunze n'abababaye n'ababazwa dute aho niho tuzaba ducumbukuye ikivi mama Rwanda yatangije kandi tukakigeza aho natwe noneho twamara kugicumbukura nuko Rugamba yokavugwa umugaragu w'Imana kugeza uyu munsi muri kiliziya niyo titira afite ni umugaragu w'Imana kuko nirwo rwego agezeho mu nzira yo kumugira mu batagatifu aratubwira ngo urwo umuntu mwiza n'ucumbukura ikivi watangiye noneho akabona yamara kucyuza agatangira iki natwe rero tukuse ikivi ba Esperance yatangiye tuzatangire ikijyanane n'icyacu cyane cyane dushaka uburyo bushoboka bwose bwo kwisubiza gakondo no gusubiza u Rwanda isura rwahoranye icyo niyo mpano twaha Esperance niyo mpano twaha abanyarwanda bose cyane cyane bari abaguhiga kurazo twareba muri kiliziya rero kiliziya aho tugomba kureba n'uruhande rukomeye rw'uko kiliziya igakurazo yaciriwe umutwe igasigara ari kiliziya itagira umutwe kiliziya bagomba kujyana uko bashaka bakayiha n'isura bishaje dusabe rero kiliziya y'u Rwanda kugira ngo ishobore kwivugurura no gufata umurongo utunganye nyagasani Imana aduhe gukomera ku Rugamba twatangiye go kwerekana ukuri no gusaba ko muri iminsi 30 hagaragara ibitangaza biturutse mu ijuru bigaragaza ko ba Esperance akidusabira kandi adushyigikiye natwe muri uru rugendo turimo niba namwe hari uwagiye icyo dusangiza no gufata akanya nk'umunota umwe cyangwa ibiri akakidusangiza tukabona kujya mu gutura amaturo umugati na divayi murakoze ijambo ni ryanyu navuga Beti komeza dusangize nta kibazo ushobora kwidusangira mu turakumva nari ngiye kubasangiza ko Esperance mama Rwanda ari umuntu vraiment namenye ngewe anamenye mu buryo bwa réseaux sociaux ariko mukundira ko ari umuntu washoboye kuvrema gutobora akavuga bigatuma abantu bose bumva ko igihe kizagera bakavuga akarengane bahuye nako kuri ingoma ya FPR noneho nkavuga nti kubona atarigeze abakorompi ngavuga ati nubwo ntapfushirije umwana tuzi benshi byabayeho
abinkotanyi ziciye ariko bakemera bakajya mu ruhande rwabo kubera inda nini no kuba ari nkunda mugayo ariko icyo kintu Esperance yarenze kuri njye vraiment yambereye intangarugero ambera umuntu vraiment ntazigera nibagirwa ikindi cyakabiri namushimiye yari yarambwiye ati mushishikarije ibyo kuza mu muryango remezo wa Kizito Mihigo nzahora mbivuga kuko twari twabivuganyeho cyane twanatinze kuri telefone twavuganaga nk'abantu tuziranye namwikomfiyagaho nkamubwira nanjye byambayeho muri FPR akambwira ati byabare abantu nagahoma muntu noneho arambwira ati ngiri ibintu byinshi cyane na sisara rwaye ariko ku bintu bya Kizito Mihigo rwose nzashaka umwanya ati kuko reguriya niyo batamugira umutagatifu n'umutagatifu wacu n'umutagatifu ramwana n'umutagatifu rwose nuko arambwira ati rwose nzanyaruka numva nshaka gusura iriziye kwa Tereza w'umwana we Yesu kuko namushishikarizaga kuzaza mu mwiherero yarabinyemereye igitangaje rero kinyereka urukundo yakundaga Kizito yapfuye yitabye imana twahawe message kuri ku munsi wa kabiri wo mu mwiherero turi irizie kandi icyo kintu yari yarakimpromise ati nange nzaza mbona rero ko nubundi yahadusanze kuko twagiyeyo arwaye nyina ahita yitaba imana mu gitondo twicaye na bapadiri babohereza message kuba babona amakuru byihuse baravuga bati byarangiye bita icyo kintu ngitekerezaho igihe kirekire kintera kwibaza cyane ndavuga umuntu kwerera avuze ngazaziriziye akaba agize gutya nzabibaza abantu igituma nahise mbisangiza n'abantu bose kumwerera yabimbwiye ngayo nguko nkora nzirikana Esperance nkahora narakomezaga kumirita cyane ngo azahabwe misa byibuze kuko yambwiraga ati nge si ndi umuntu usenga cyane ati rwose agaho nabimubwira akambwira ati nge simba umuntu usenga cyane ariko nkamubwira nti gusenga ntabwo ari ukwirirwa abantu bafasha amashapure cyangwa ikingiye ku bwanjye uri umukristo w'intangarugero kuko wemeye ukuri igihe n'igito tuzagenda tuvugaho filime zimwe murakoze koze cyane ubwo ntabwo abandi ari ukubanigana ijambo tugiye gutura igitambo cy'ukaristiya uri kuri mute tugiye gukomeza ntabwo turi bufate ijambo twese n'ibibidukundire ariko ubwo tuzadusangira ijambo mumenye ko ari bwo buryo rwose hano muri Amerika dusoma misa dusangira ijambo ntabwo padiraza ngo yiharire ijambo uha n'abandi bakavuga cyangwa se bakabana kubaza bati ibyo uvuze ahangaha ko tutabyemeranyaho nibwo tugenza ahangaha ibyo turabimenyereye kandi abenshi bize teolojiya ahangaha ubwo rero tugiye gutura iki gitambo tuzakomeza muri iyi minsi 30 tuzakomeza dukoresha ubu buryo ndabona ari bwo bworoshye ntarinda nimuka ngo njye kuri aritari manuke nongere ngaruke mwabonye ko byatugoraga ubwo rero dutangire twumva Rugamba Sipiriyani ni ugiye kudufasha gutura igitambo gutura indirimbo yo gutura turumva ya ndirimbo ya Rugamba aha turirimbira ngo nzataha Yeruzalemu nshya muribuka ko Rugamba yaririmbye indirimbo rwose buri buke akayitoza aba itorero rye buri buke bakamwica ubwo rero nawe ubwo abanyarwanda hafi ya bose turabafite ku mutima kugira ngo nabo twifatanye nawe reka nyiba iyo ndirimbo mu mwanya ndi gutegura amaturo turumva igitero kimwe cyonyine Oh,
Bavandimwe nimusabe kugira ngo igitambo cyanjye ari nacyo cyanyu kinyura Imana Data ushobora byose nyagasani yakira igitambo tumuhereje ugiyesiza ry'ibisingizo n'ikuzo kandi kitugirira akamaro kikagirira kize yose ntagatifu dusabe nyagasani tugutuye uyu mugati na divayi muri iyi minsi 30 dusabira umuvandimwe wacu Esperance umuryango we n'abandi bose bishwe muri genocide n'abakicwa kugeza uyu munsi nyagasani duhe umutima ukunda ubuzima kurengera ubuzima kubwubaha no kubwubahisha bityo iki gitambo tuguhereje kibi cyo kutuvugurura no kudutagatifuza kubwa Yesu Kristo umwami wacu amina Yesu nabane namwe ushobora byose nitwerekeze imitima kuyijuru twerekeje dushimire nyagasani imana yacu birakwiye ni koko birakwiye kandi biratunganye ni ngombwa kandi ko tugushimira iteka n'ahantu hose nyagasani dawe nyirubutagatifu mani ishobora byose ugahoraho iteka kubwa Yesu Kristo umwami wacu waremye muntu umwishushanyije umusingisi ngayitunganye mu gihe kandi yanze kukumvira akagucumuraho ntabwo wamutereranye ngahere ku ngo y'urupfu n'icyaha ahubwo wamuherereje Yesu Kristo twereza Roho Mutagatifu kugira ngo atuvugurure aduhindure beremwa bishya niyo mpamvu twemera yuko urupfu atari iherezo y'ubuzima ahubwo urupfu ari inzira itwinjiza iwawe kubera iyo mpamvu mu kwemera n'ukwizera n'urukundo dukomora ku byo Yesu yaduhishuriye dutinyutse kukwambaza turirimba tuti nyirubutagatifu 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 ni nyagasani Imana umutegetsi w'ingabo ijuru n'isi byuzuye ikuzo ryawe nahabwe impundu mu ijuru hasingizwe uje mu izina rya nyagasani nahabwe impundu koko uri nyirubutagatifu nyagasani ukaba n'isoko y'ubutungane bwose none rero nyagasani turagusabye ngo usakaze roho wawe kuri aya maturo maze ahinduke atubere umubiri n'amaraso bya Yesu Kristu umwami wacu ubwe nyine muri rya joro yatanzwemo kubera urukundo yakundaga be yashatse kubakunda kugeza ku ndunduro nuko nimugoroba asangira n'inshuti ze afata umugati arashimira arawumanyura nuko awuhereza abigishwa be ababwira ati nimwakire maze muryeho mwese iki ngiki koko n'umubiri wanjye ugiye kubatangirwa nyagasani mana yanjye uri mana yanjye n'umwami wanjye nyongerera ukwemera nkuko yaramaze kubigenza barangije kurya afata inkongoro mu biganza nanone arashimira nuko ayihereza abigishwa bavuga ati nimwakire maze mumweho mwese iyi ngiyi koko ni inkongoro y'amaraso yanjye y'isezerano rishya kandi rizahoraho iteka agiye kumenerwa mwebwe n'abandi bose kugira ngo mugirwe imbabazi z'ibyaha ibi mujye mubikora bibe urwibutso rwanjye nyagasani Imana iri ni yobera rikomeye ry'ukwemera turamamaza urupfu rwawe nyagasani tugahamya izuka ryawe kugeza igihe uzazana ikuso
none no nyagasani mu gihe twibuka urupfu n'izuka by'umwana wawe tugutuye umugati utanga ubugingo hamwe n'inkongoro y'umukiro tugushimira ko watumye duherwa no kugushengera twagwereza amaturo kandi turakwinginga twiyoroheje ngo twebwe abasangirira umubiri n'amaraso bya Yesu Kristo twebwe abatunzwe n'ijambo ryawe riguye mu kanwa kawe dusoma Bibiliya ntagatifu wumva amasengesho yacu wumva gutakamba kwacu utege amatwi wumve amasengesho y'abagutakira nyagasani maze nitumara gusangira uyu mugati n'inkongoro tukabaho kandi tuwe n'ijambo ryawe twunga ubumwe muri kiliziya yawe turagusaba dusabira cyane cyane papa wacu Francisco abepiskopi b'isi yose cyane cyane abayobora kiliziya bashingiye ku ijambo ry'Imana batayobya batayobya ababakurikiye batarangara batarangaza batarangazwa turasabira abihaye Imana b'isi yose turasabira abarayiki bose turasabira abaharanira uburenganzira bwa muntu kugira ngo bumve ijambo ryabo ijambo baguta uko bagutabaza bataka batakamba uyu munsi turagusaba tugutura esperance n'umuryango we n'abantu bose biciwe igakuraso tega amatwi nyagasani wumva amasengesho y'umuryango wagutakambira maze twese nidusoza urugendo rwacu hano ku isi uzatugeze iwawe mu ijuru aho tuzakurangamira ubudahwema tugashimishwa no gusa nawe tubigusabye twizeye kandi twabyakiriye kuko twabihawe ku bwa Yesu Kristo umwami wacu amina nawe Mana ishobora byose icyubahiro cyose n'ikuzo ryose ubishyikirizwa na Kristo ukabihabwa hamwe nawe ukabiherwa muri we mu bumwe bwa Roho Mutagatifu uko ibihe bihora bisimburana iteka amen ubwo twabwirijwe n'umukiza akabidutegeka dusenge tugira tuti dawe uri mu ijuru izina ryawe icyo ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijuru ifunguro ridutungure duhe none utubabarire ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabarira abaducumuyeho ntuduterane mu bitwoshya ahubwo dukize icyago amina nyagasani turakwingiza dukize ibyago byose bibe turimo bisakazemo amahoro impuhwe zawe ziturengere dukize icyaha cyose ziturinde n'amakuba yose mu gihe tugitegereje ya mizero mahire n'ukuza k'umukiza wacu Yesu Kristo kuko ubwami n'ububasha n'ikuzo ari byawe nyagasani iteka ryose amina nyagasani Yesu Kristo wabwiye intumwa zawe uti mbasigiye amahoro mbahaye amahoro yanjye ntiwite ku byaha byacu ntiwite ku byaha by'abayoboye u Rwanda n'abaruyoboye kera ahubwo wite ku kwemera ukwizera n'urukundo wowe ubwawe udahwema kubuganiza mu mitima y'abagaragu n'abaja bawe cyane cyane abaciye bugufi maze ku bushake bwawe uhe u Rwanda rwacu amahoro kandi twese tubumbire mu bumwe uzatugarura iwacu amahoro wowe ubaho ugategeka iteka ryose amina mugira iteka amahoro ya nyagasani ntama w'Imana wowe ukiza ibyaha by'abantu tugirira imbabazi ntama w'Imana wowe ukiza ibyaha by'abantu tugirira imbabazi ntama w'Imana wowe ukiza ibyaha by'abantu Yesu duha amahoro nyagasani Yesu Kristo ntama w'Imana wowe ukiza ibyaha dore ntama w'Imana dore ukiza ibyaha by'abantu turahirwa twebwe twese abatumiwe tugasangirira ijambo rya nyagasani kuri murandasi kandi tukaba tugiye kumwakira buroho uyu niwe ntama w'Imana n'ukize ibyaha by'abantu nyagasani si nwe kwakinjira mutima wanjye ariko vuga ijambo rimwe gusa ngo umubiri n'amaraso bya Yesu Kristo bituragire bitubesheho bizatugeze mu bugingo bw'iteka amen amen Tugiye kuvuga isengesho ry'umwanzuro duhabwa umugisha twumve indirimbo ya rugamba dusoza iriya nzataha Yeruzalemu nimwashaka ko tujya twongera tugakora indi zoomu tukagarukamo ubwo murabivuga kuko mukanya iminota ya minota irabirangiye dusabe nyagasani tugushimiye iri jambo ryawe waduhaye kuko waduhishuriye ko mu maso yawe intungane ziri mu biganza byawe
nubwo mu maso bipfa mutima basa naho bagushije ishyano tugushimiye ko waduhaye twese hamwe gusangirira ijambo no gusangira igitambo cy'Ukaristiya turagusabye ngo duherekeze kandi roho wawe tugende imbere uzaduhishurire ugushaka kwawe impamvu wemeye ibyagakurazo impamvu wemeye kabagaragu n'abaja bawe baba bara kandi bakababazwa kugira ngo nitwamara gusobanukirwa ibyo byose tuzashobore kugutura igitambo cy'ishimwe tumaze kwivugurura tumaze kwiyunga nawe tukiyunga n'abavandimwe tukiyunga natwe ubwacu tukabisabye ku Yesu Kristo umwami wacu amina nyagasani Yesu abane namwe ushobora byose nabaho umugisha abarinda icyago n'ikibi cyose cyaha n'igisa nacyo ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu amen kwatuye igitambo cy'Ukaristiya mujyane amahoro ya Yesu Kristo. Murashaka ko twongera tukaza kugaruka kuri Zoom ariyo mushaka kugira ngo tuze kuganiraho? Okay. Noneho reka twumve iyo ndirimbo ya rugamba isoza nirangira turaza Zoom yazimye turaza gufungura indi tonya dufungure tugira.